Jack baburetse muri kujya guhiga ibitambo mugurisha ikuzimu umwaka ugiye kurangira ntago Jessica muzambona nje ndi umwana uvuka kwa pasteur bro ndi umwana wasengewe ndirukana imyuka mibi mu izina rya Yesu mereye kuri congressman imyuka yose mwuzuye mu mutima we Uwiteka Mana Nyiringabo mu izina rya Yesu ndakubita sindarimbagura ndashwanyaguza Jessica reka bamuzane nawe umusengera ahubwo umwereke ko ufite amavuta reka bamuzane umusengera umwereke ko ufite amavuta uwo muhanuzi Uwiteka Imana Nyiringabo yanjye namvane congress mu mutwe sibyo congress baze ko ntari kumubona wallahi nago ndi kumubona iyi mbwakazi kuva mu gitondo wandaya kuva kwanza ejo bundi iyi ndaya ngo bakanje bajeyira nago ndi kumubona pe okay no yagize ubwoba nyine God fareka nkubwire sheri uyu muriro uncaniwe hatanije wakoze ubuhanuzi anje wacira fa nkuru umuriro ku mutwe nataza aho tuzamubona hose ndagutwira kugahera izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti kwiyoberera anje wacira zamuka birikanye kandi uri umugome nge sindagira umwuka w'Imana sindagira umwuka wera ndakuvumye ndakwirukanye anje wacira nari mfite mu gitondo wakuzamukiyemo we congressman please anje ari yatinya ari kuvuga ngo Jessica ahubwo aramanurira urabona ko ari umutekamitwe wo mu biziriko link ari muri comment ndahamagara Uwiteka ndirukana imyuka mibi dari yanze no kuzamuka bari mu nguni zanjye mu izina rya Yesu yatinye rwose bro Jack natwerega general batizwe amazi bari kuzishiraho nguyo arahari ari areka ari byo bari marafodinga babyandika murahanura muhatarimo dore ngizi nimero ze 07 ngizi hano haje uri kumanura ngo ndikinisha umwana Dani hiri umva simba ko uburetse gatumwimvugira Jessica ntimujye mwemera ko abantu baza kubabwira ibyo bintu ku karubanda hariya ntabwo ari byo mbabarira unkatire kiro kigore mani kinkatirire kabisa oya ariko vaho no cyane uyu ngo waje kukundegera ako se wa mase wa nkabwira wewe turagurika wareka nkavugira ngo umwanya ukavuga nkavuga man see how beautiful you are uri mwiza ariko ibyo bintu mwisanga mu gutyo ibyo biterwa n'iki twumvikana ikintu kimwe ntimukemere ubwo buhanuzi bw'ubugoryi kungo ngo abantu baza kuza kubateza abantu ibintu barabiri coding this is the public nabo bahanuzi n'abahanura mujye mureka kuvuga ibintu ku karubanda ngo muze mufate ubuzima bw'abantu mubushyire mu bibazo kuza gufata umuntu ukaza kumubwira that nonsense kubera ko utamuhamagara ukamuha message mu bundi buryo cyangwa mukanazimiza niko tuza kubwira umuntu amagambo nkayo ngayo on public ibyo bintu mu byo rero ntabwo ari byiza kabisa ntabwo ari byo hanyuma muge mutegereza ko atari byo ariko wibuke wowe uri umubyeyi Jessica ufite abana urukunyumva reka mujye munakoresha akamabwira ikintu kimwe mugomba kumenya sibyo mujye mwibuka ko mwebwe n'uburenganzira bwanyu kwa buzima mushaka ariko mwibuke ko mufite amazina yanyu hari mufite abana bazitirirwa ayo mazina turi kumwe mwamaze guhita mu buzima bwanyu n'ubu ngubu ariko mwifata ubuzima bwanyu ngo mubukoreshe mufate ubuzima bw'abana banyu mubukoreshe mu nyungu zanyu bwite kuko aya masaha we wahisemo kuba uyu nguyu uriwe ariko wibuke ko uri umubyeyi w'umwana nawe uzahitamo kuzabaho ukundi kuntu azaba perezida azaba ikindi kintu ibyo muri gukora uyu munsi rero bizaba inkoni bakubita niyo mujya kureba Obama aya masaha Obama mbere ko ba perezida bajya kureba se urimo kunyumva ise yari muntu ki yabayeho ate mama we ni muntu ki ntimujya mu bari kujya kubigarura se ndetse ko muri gufata ubuzima umuntu akaza akavugisha amagambo nkayo ngo namwe mukaza mukayemera mukumva ko ibintu muri kurya sho muramura mu rutwasa mutwe no urwo rero uri imbere yawe warubwiye ndababwira ko ikosa muri gukora mufata ubuzima bw'abana banyu mukabwenjoyinga mu uyu munsi mukabwica muri kwishimisha iyo aya masaha udashobora kumva ko isura yawe kuyishyira hano ejo umwana wawe najya kwa praying akaza ahantu bazakurura iyo shusho ntabwo ushobora kwiyamamariza kujya kuba perezida uzaba ubuzima bw'umwana wawe ngibyo mu bireke kabisa ntabwo ari byo njye ntabwo nibuza gutina muri murabizi ko najya nkunasaga nkizi maribereye mu makoyini ngiye ngo dufata amarango ibingibi mbibonera umwanya muranzi ariko reka tubwire abantu bahanura mujye muri kuza gufata ubuzima bw'abantu bamushyire mu kaga sibyo ibingibi uri kuvuga ngo umuntu arikinisha ibingibi bizaba inkoni ntabwo social media yisiba bizaba inkoni zamukubita ikazakubita n'umuryango we mujye muri ibyo bintu rero ntabwo ari byiza nasoje zongora ikindi se
reka mbayobe urakoze yaba wowe n'abandi sibyo kongre sheri ufite umukobwa kankugarukeho ufite umwana sheri ufite umwana wowe wahisemo kubuyo niko wahisemo urimo kunyumva ariko muri uku wahisemo kubamo remember ejo ni iminsi usigaje nk'imyaka 5 ukabona uvuga ati ibi ni ibiki nabagamo sibyo it's one of the time ariko noneho konde ukunda umwana wawe ubyuka mu gito kuki umwohereza ku ishuri so kugira ngo azabe umugabo none se ejo niyamareza kuyobora umujyi wa Kigali cyangwa akajya kwa minister agomba kuyobora inteko kuko birashoboka 100% igihumbi kwijana niyo mumwohereza ku ishuri ngahibaze noneho abanzi be muri politiki haba abanzi bakajya gucukumbura n'ibyo mu myaka igihumbi byashize bakajya kuzana amashusho ya nyina hangaha bakabizana bakabisasakaza mu baturage bakavuga ati uyu nguyu no mushaka ko babera umuyobozi yararezwe n'umuntu nk'uyu so ubuzima bwanyu mwabuhisemo ariko mureke gufata ubuzima bw'abana banyu ngo mubwice azajya aho yagushyinguye agenda aravuga ati mama mbaye mbwa kubera ibyo wahisemo ntabwo ari ibyo niyo mpamvu abo bantu babyihorere mumbabarire kabisa nimujye munakoresha n'amagambo mwibye kuri social media kandi zaba inkoni uramutse nta mwana ufite waravuze ati reka nenje ngo ubuzima nzabusiga kuko urabusanze reka ningesho ariko mwibuke ko ibintu byo kuri social media bazabikubitisha abana banyu mumbabarire nimujya gukora ibintu uvuga ati iki kijambo ngiye kuvana mu kanwa ko kitazigira gisibamaho na gatoya rero niba atari ibyo ngibyo ntimwohereza abana ku ishuri ngo bajye kwiga tubyumvikane urakoze mwohereza abana ngo bajye ku ishuri kujya kwiga ariko na muri kohereza abana ku ishuri ngo bajye kwiga mwumva ko muzaba proud yabo ejo ukamuherekeza muri graduation ejo ukamuherekeza agiye kurahira ari imbere ya president we myutinga make we bishiye myutinga make yawe gushu so niba muri kubikora gutyo ndabibutsa ko ntabwo uzajya imbere y'umwana wawe kuko ibi ndakubwiza ukuri niyo mpamvu mu Kinyarwanda bavuga ngo umwana ni umutware siko bimeze umwana ni umutware nujye umwana wawe uje umuramo kuba president uje umubonamo ikintu gikomeye kurusha ibindi kuko umuntu wese aba afite amahirwe ni umukandida wo muri presidency rero ibyo turi gukora uyu munsi bizamuherekeza mpaka afite imvi reka bisabire mu abantu ngiyewe ndanga hano ndi kuvugira abana banyu mureke kurya ahazaza h'abana banyu muri show zanyu zo ya muziki gihe oya ntabwo ari byo abana banyu muri kurya ejo yabo hazaza muri kwakosha mu nyungu zanyu kubera kurya show kwanyu mubabarire mu bireke kabisa muje mugira hano ngiye kubwanjye singene ko cyangwa muje muza hano muvuge ko mudafite n'abana ntazajye umuntu nabamenya mwitandukanye nabo ubundi muze turye show ariko niba mudashaka kwitandukanya nabo mubaho uburenganzira bwanyu bwabo bw'ahazaza habo ejo nibaza bazavuga bati okay nguyu nukuri ndabasabye murabize ndabakunda niyo mpamvu babwiye ngo muri izi saga mukorera hano social media irabika bazazi technology irahari ntabwo bazabakeneye amazina yawe ya nyayo urukunyumva no hazageraho technology iza bafatemo ishusho ye cyangwa simple ku buryo ntabwo ushobora kubihayidinga so nukuri mureke tutazabyicuza ndabakunda ariko batinya kubi niho murajya biyereka none mwibaze ko ngiye ntinya kubiyereka nta nabana afite uzi impamvu ubugoryi nirirwamo hano ntabwo nshaka kujya ngo nzabihuze n'abazankomokamo iyi ni ubuzima bwabo kandi ubwanjye ibi ngibi ndi kubikora wenda bishaka narabikunze ariko eske bo bazabikunda muzi icyo umwana wazabiki cyari umusore ndi gukoza congress umwana wakubwira ko azabiki iyo muganira pilot azaba pilot ntabwo wabonye umunyarwanda ejo bundi banomye umusirikare ubu ngubu niwe umupilot wa president ko se wamyutenga wakintu so ngayo nguko nje ndabashoje twabirangije mureke tuganira ibindi bintu nije mu zindi gahunda zaje reka mbabwire ngo uwo mupasiteri uza kuvuga nonsense ntabwo ushobora kuzanga ngo ufate umuntu w'umubyeyi nguze kumuhindanya ngo uri kumuhanurira siko bimeze hari ubuhanuzi ntabwo ntekereza ko ari byo kabisa yahemutse yakoze amakosa nubwo uyu nguyu nawe yatwikaga ntekereza ko atari byo Jessica se yikinisha afite abagabo bangana bati ejo ntisubwa no si yari kwikinisha gute kandi kumwe n'umugabo uje kutwereka ngo bari kumwe
yabyikirije aramusaza ariko ntabwo ari byo. So Jessica ibyo yamuvuzeho ntabwo ari byo, ntabwo abikora. Ntimugakoresha ibyo bintu. Ariko ibaze kujya kuza ejo umwana wa Jessica bakazajya bamukungisha kuvuga ngo nyoko yarikinishe ngihanga yarabyemeye. Kwari ugutwika unabihakane Jessica ntabwo ari byo. Godfather, tugira inama y'abapasiteri b'imihanda, turakubaha rwose uko twakwitwara kuri abapasiteri b'imihanda. Ntabwo ngenda umujyanama, igihe bamubwiye ngo nimba inama ariko ukambwira abantu bari aha, reka mbabwire ikintu mugomba kumenya. Aba bapasiteri ndasaba abantu kubumva, mujye mwumva ikintu kimwe. Ntabwo abapasiteri ibyo bavuga cyangwa abakozi b'Imana baba kuri platform mukoreshe ubwenge, ntibabafate ngo batware mu mwanda. Aba batwaramo kose ntabwo ariko ari beza, ariko nta nubwo ko bose ariko ari babi. Abapasiteri benshi hari abatanga ihumure, hari ahumuriza imitima y'abantu, hari abigisha gukundana, hari abigisha kubohoka imitima, kubabarirana. Abenshi ntabwo 90% abari bitangaza. Urabona imodoka urajya mu ijuru urajya Burayi nahe. Hari abigisha urukundo, gukundana. Muzaje kumva ibyo ntuzavuga. Nani hari nk'uyu mupasiteri bamwitande, uyu mama bamwita Mama Munezero. Yego. Arahanura. Oya. Ntiyigisha urukundo. So ikintu kirimo ni kimwe n'iki ngiki. Wowe muntu uranga ntabwo ngiye nshobora gukundana abapasiteri. Reka ngaruke kuri wowe muntu uranga uje gutanga témoignage imbere y'abantu 800 utazi batari kukureba, ukazana ubuzima bwawe ukarambika hasi. No, ntabwo ari byo. Yakoreshwa n'amarangamutima. Ntabwo ari byo. Kuza gufata ntabwo umuntu yaguhanurira ngo urabiraza ukabirambika hano. Sinzi bari depression mufite, ariko ibuka ko ibintu uri gufata hano biri gufatwa n'abantu b'abapagani. Ntabwo ari nko mu rusengero aho ugira wenda bakabisiga aho ngaho. Siza tukubyumvikana. Ariko mbere menya ko niho kujya kwaturira mu isoko rya Nyabugogo. Niho kujya kwaturira mu kabari, kuko hano insengero za kuri social media tuba turi gushungera turabapagani. Hari abana bari gushaka content, warangiza ukagera nawe ugiye gutanga ubuhamya bwawe. Ntabwo ari mu rusengero n'abakristo baza kugirira ibanga. So mureke ibyo bintu rero, mureke kujya kuba open ngo mujye kwirekura imbere y'abantu, mujye kuvuga ubuzima bwanyu. Sinzi turi kubyumvikana. Ikindi mumenye ko ikintu hano ntekereza ntabwo abapasiteri bose ariko ari babi. Hari abatanga ihumure kandi insengero nyinshi buri akamaro kazo niyo mpamvu n'ibihugu by'i Burayi bisupporting insengero bakazishyiramo n'amafaranga, ni ukugira ngo izo nsengero zipreaching urukundo, zikipinga urubyiruko n'abandi bantu batajya mu biyobyabwenge n'ibindi bintu bidahwitse. Insengero zibakipinge, zibahuze, batanga urukundo n'ibindi nk'ibi ngibi. Namwe mugende mujye gushaka urukundo, mubabarirane n'ibindi. Ariko ibintu byo kubahanurira no kubinjira mu buzima, Imana igatuma buri muntu uje kuri pano Imana ikamugutumaho. Ariko Imana ntabwo iba bizeyo ku buryo buri muntu wese uje kuri pano itimo kwereka umutwe urangana gute. Niko bije bicarazamutse Imana isimunyereka. Jessica araje Imana iramunyeretse. Pasiteri mpanurira ubwo nkakuzamu Imana igahita ivuga ati okay. None ntabwo bibaho mujye mukoresha common sense. Mani ntabwo nizina ry'Imana ntabwo bibaho ku bantu muzi Bibiliya. Ntabwo Imana biragoye cyane kugira ngo umuntu wese uzamutse pasiteri nzamurira ngo ino guhanurire. Hanurira zamuka ngo uhanurire. Uwo muntu uziko bagira ngo ni ntabwo sharika nkubwiza ukuri. Na perezida w'igihugu uretse n'Imana ntabwo secrétaire we yabona audience ya buri muntu wese yo kuri presidence ngo ahita abona audience yo kubona yo kujya ngo president kinamuvugaho. Ari umwana wa muntu. Ibintu by'ubuhanuzi rero mujye mujya kujyana n'amarangamutima y'ibyifuzo byanyu. Ariko ko mutwara ibyifuzo byanyu of course niyo mpamvu muri ngaruka nkaziriye. Ngewe njya ntanga hano bakabwiriza. Nta muntu uzana no sense so kumpanurira. Ampanurira iki? Mbwira carte jaune iva mu ijuru niyi. Icyapa cy'ubutaka kiva mu ijuru mwakibona hehe? Ibyisi biva mu gukora. Amafaranga ava mu gukora. Ubutunzi buva mu kuvunika ugakora. Amen. Nta banke iva mu ijuru, nta juru ryohereza amafaranga hano. Turi kumwe? Ntabwo uzigera ubona amafaranga utagiye gukora. Ntabwo uzigera ubona imodoka utayiguze. Ntabwo imodoka amafaranga mu ijuru avahe. So ikintu mugomba kukimenya rero, mujye mwiga kubabarira, bababwirize kubabarira, bababwirize urukundo, bababwirize kubana, bababwirize gukorera ijuru. Ibyisi bishakwa no kubikorera.
uzabe muri Kigali udakora hanyuma how many times abo bapasiteri birirwa bari manganya singa aba pastor Claude bavuyemo n'aba YouTubers ntibyabananiye babuze amafaranga bakabivamo ni bangahe muzi bagiye babikwepa bakagenda ibyo bintu rero nahanga mwebwe okay tugaruke kuri aba diaspora bifite depression yabo bafite irungu bifite ibibazo byabo uraza kubitura amafantome turi kumwe ukaza kubitura amafantome so ibingibi mu bikora hano end of the day nibyo mureba n'izi ntambara mwabonye nani ndi gukora yejo inkuru nakoze yejo mu pasiteri n'abapasiteri barahohoterwa by the way mugomba kubimenya nabo barabahohotera mu buryo bumwe cyangwa ubundi mwabonye ibyakorewe uyu mugabo ejo bundi mwumva ama audio yura mudamu nabonye ndababwira wibaza reka bereke let me show you muzajya mbereka mbabwire ko ibintu ntabwo biba byoroshye let me give a second Yesu nashimye. Give me a second, let me show this. Bro, ndashaka kukwereka dore wa mudamu reka nkwereke hano. Aba pastor nabo bahura n'uruva gusenya. Dore ifoto umuntu yoherereza undi. Dore umudamu ukuntu yoherereje umukozi w'Imana. Yamwoherereje uburiri bwe bushashe neza arangije dore amagambo yamwandikiye. Soma hano. Daddy bari kubigenza ibintu wanze dore ko bari kubigenza yamweretse uburiri bushashe abumwereka ate n'amafoto ifoto amaze kubumubagiraho arambwira ati narakiguhaye uracyanga none naramaze kumbaga bro umukirisitu ni wabyohereje umupasiteri singibi nese uko bagowe dore urabona dufite baderira dore ngo dati dore Paul hanze amaze kuyivugota murebe so n'abasimu dogira amagambo byonyine ibintu nakubwiye wisubyirukankana mu munota umwe wigejeje kwa God oya wabimbwiye ko nabyiyumviye ahubwo izo nzozi zari kumeze urajanze kubwire ariko aba bagore bamvire mu buzima mwana baye mwabantu ubu ngiye kuzajya nza no kwisobanura inzozi nagize mu buzima nese izo nzozi zaguteye ubwoba ko ntabwo buryo ugira ariko uriya muhanuzi yavuze ngo urara ugendagenda mu nzu ase mwana akongiresi rero ntajya heza mana yanjye kuko ari kumpamagara mubwiraze bwira ako gacimbiri kaze hano Jessica rero ni wo mwanya kugira ngo baga umuntu ubikiriye ngo bwatinya gupfa nashaka kugira ngo nkumve ntabwo ngiwe nikinisha mfite umugabo ariko pano cyawe ndege ino pano yawe ntabwo bayibagiraho umva umwanya nuwawe nirashaka kuganura ibintu by'ubugoryi waga uri ngo bangu umuntu agenda gushyiraho mwikoma avuga ibintu by'ubugoryi ariko se kankubaza jewe ntabwo nikinisha umuhanuzi w'igicucu umuhanuzi y'umuhanuzi bari kwikinisha boro nakubeshyaga nagira ngo numva ubwo bugoryi bwawe uri guhanura uri kuza kuvuga wakigoryo nge sinikinisha ndakwiyamye mu reka banze bakazane aho abantu mukora gukoresha nakikinisha gute mfite sheri urabona ndumva ngo kujya kwikinisha mureke mbabwire perezida w'igihugu cyacu Paul Kagame w'u Rwanda yacitse ngero kubera batanze butanurutse mu kanwa banguka urumva kubera ko muteka umutwe yaragiye afata insengero zose arazifunga none musigaye mwirirwa kuri social media ahubwo hagira ubutabazi ribu nayo nizangaha igidutabara ndabaza ari hehe nawe congressman who are you oya reka ngewe reka azabisobanura bamwita Jessica Bara anje waje yihehe what do you want no umuhanuzi ko nari kumubona uyu muhanuzi bitebye what do you want anje waje yira nari mubonye hasi muri comment ari hano nimba mubonye what do you want for umva wa Jackie nurakuru uri kwanga kurwanirira sawa tanu kubana nakurwanira navuze ati bamuzamure hano muri comment tukubone ejo niba bazabari kubaga turabiye ngo bamuzamure Jessica ahubwo nibamuzane hano agihari nanjye nabikaye ibintu yakoze nabuhanuzi bira bintu ntabwo ari byo ejo muzaza munavuge ngo umuntu ngo yishe umuntu
ngo muri kumuhanura ngo Imana iraderekanye icyo gicupa mujya mubifungisha ngahubwo aje kuguhanurira ibisigaye ahubwo aje kugufungisha no kukwicisha ndabiyamye kabi nyina mu mwami ndakumbuye iwanjye muri salo banyita Mr. Jessica Lopez mwambwakazi mwe z'abahanuzi ariko bayobe kufite pasiteri wawe bayobe kufite pasiteri wawe barabure naje mwe muretse yaje sarihe simba kuko wavuze ngo wamubonye kuba ngo moderator amukoze congressman we mbanze mvuga itonde mbanze mvuga nyimansura ntago mwigize muza kundondorera ngo Imana ngo yambungiye kumibi turi kugendana neza ubu ngubu mfite business nibwo muri kuza mumanurira mwese munesha umutwe ngo mwandotere iyo Mana iri kunkunda muri iyi minsi iri gutuma abapasiteri mwese mumanurira kuhere pano yose nzamutse ngo Yesu avuga ngo restaurant nkuzamuri restaurant ko gushaka kuzamuka ariko nararushye none Tony umuryana Tony nawe nzimana mujye mumbabarira nawe nzi erega Stone agomba kugutabara ko ikibazo cyo kwikinisha urumva ko kimaze gukokama nyendaro no uzanye bino bintu byose anga kuri no pano yo kwagutsa ngo bari abahanuzi nibo wabahamagaye icyabishe cya congressman umva ndagira ngo biyame mwabagore wanje yiranguri hehe nabibonye wakanje kuri bikina guhaye mujye mugenda n'abagore mu ngana ndabiyamye Godifa wa mama moderator nkazamura ubwo bushitwa niba ari anje niba ari wamubonye uri kumubona name moderator nyine ndebe niba namuzamura bigakunda kandi na congressman wongera umboroke ngewe nukaze kunzamurira isukari ariko ndi uzi ko wazamutse kuri live uvuga ngo ufite abazi ganje nde ngo yitwa anje nde wajeyira aba bazimu nyine ndabafite reka nzabugomba guture wowe ariko Jessica ngo Imana ngigiye kugukura kuri Danihiri nabyo yabivuze iki kigore ni ikigore Imana reka mu simba no jewe ndakasi we yamubwiye ngo mu byumweru bitatu ngagiye kubona ngo ibibazo simusiga Dorokasi uwe amuhana amasengesho y'umunsi umwe Dorokasi we Jessica ibaze ushaka kwigira nk'abahanuzi bahanuriye dore imboga kwamubwira ngo ngagiye gukenyuka gahita apfa koko ariko Mana yanjye amasengesho y'umunsi umwe ugomba kuyakora kugira ngo ibimenyetso bitazaza bikabije none se basi yakanditse muri comment umuntu akamwumva reka mbabwire si Jessica ayo masengesho urayakora cyangwa umva ndabiyamye umwaka ugiye kurangira bino bidayimoni murahinga ibitambo umva muri guhinga ibitambo mujya ngo ziba wamubwiye akandika muri comment umuntu akamwemvita ntabwo abapasiteri abakozi b'Imana ntabwo bose ariko ari babi siko bimeze erega nabo bambaye umubiri nk'abandi ni abantu bambaye umubiri nk'abandi ikintu numva abantu bakora bakurikira menya ko umuntu ugiye kureba cyangwa umuntu ariko se nigute ufata umuntu ariko mubamura muri bazima first of all wizera Imana wemera Imana niba wemera Imana fukama uconnecting n'Imana yawe izakumva hanyuma uje mu ihuriro uterane n'abandi kugira ngo ugire environment cyangwa ugira bugendana nabo ijambo ry'Imana riravuga ngo mbwira abo ugendana nabo nzakubwira uwo uri we urusengero cyangwa iteraniro niryo kugira ngo ugire abantu ugendana nabo bakwigisha imico myiza cyangwa mugire imico imwe ureke kugendana n'abakobanyi icyo ni kimwe hakaba umushumba wo kubareberera kugira ngo n'uwatanye amugarure niba mutwitwe ntabwo bafata abantu bakavuga ngo n'umushumba ushumye ntabwo ariko mwebwe ntabwo mwifitiye confidence yo kumva ko mugomba guconnectinga n'Imana ahubwo mwumva ko mudafitiye confidence mutanakwiye muri bizira kuwiteka mukumva ko hari undi ufite iyo autorité yo kubabwira yo kubagirayo mureke ibyo bintu niyo mpamvu umuntu arabona ariko reka mbabaze pasiteri ngo Imana iranyeretse nirambwiye ngo uraturagurika iyo Mana ikubwira uri kuvuga witega amatwi ryari ariko wazi icyo kintu Imana uri kuvuga uvuye kuri simbizi ugiye kuri ibyo bijya nawe Imana irambwiye ko tutigeze tubona utuza ngo uyitega amatwi yumve yakubwiye ryari kandi uri guturagurika utigeze uceceka undi muntu akagenda ngo yego Imana iramubwiye munakirita imamu ntabwo ushobora gukoresha common sense none se
ko umuntu avuga 24 umuntu iminota 30 wowe nawe ngwino Imana ntiwigeze wayumvi Imana yakubwiye utayiteza amatwi kutigeze uceceka ntabwo ndi umusazi so turakumva ndatekereza ko ni uko bimeze ariko ku rundi ruhande hakabamwe n'abantu ngo mutuka abapasiteri ngo muhugurukana abakozi b'Imana abantu bakabaveyuka ndogo zangu ntabwo aba bantu bose ariko ari abasazi siko ari abaskama harimo n'abakozi b'Imana banyabo umunsi umwe umuntu azayobera ku mukozi w'Imana kwaturireho ijambo uhita upfa gupfa ntabwo gupfa nguve mu mwuka bro umunsi umwe ushobora kunyerera ku mukozi w'Imana wa nyawe ubuzima bwawe bugahinduka umwijima akakuvugaho ijambo rimwe gusa rero bisaba kugira ngo ufate iya mbere umanze kumenya umuntu ugiye kuvugamo eske nibyo ni umuskama sibyo umunsi umwe utazahura n'ibyago dushobora kwirengera ikiriho ni kimwe n'iki ngiki ngewe ndabura abantu bashobora kwisanga muri uwo mwanda kurusha ukuntu ngewe najya kwataka abakozi b'Imana so abantu birinde ntibajye bakira ibyo ari byo byose ariko biragoye cyane especially muri iyi minsi ngenda mbabona kugira ngo abantu birirwa banyandikira duhuze na pastor runaka ya papa urabona abareba abagani nawe mwaracanganykiwe muze mu nkandeho anyway murakoze cyane reka ndeke kuvugira nabaje guturagura ku mwanya munini hari ufite icyo yongera kugira ngo ubatukandeho Oscar niko congress ako nkubu ngwino kwisabira akantu kamwe ngwino kuri kamera urihe congress reba ukuntu uri umubaba mwiza uri mwiza pe you're so beautiful wapfuye ubusa ntabwo wapfuye ubusa nta n'umuntu upfa ubusa urukumva ntabwo wapfuye ubusa nta nubwo ugomba gupfa ubusa turi kumwe akanwa kavuga ibibi kanavuga n'ibyiza byubaka you have a big audience siko bimeze why don't you change completely ugahinduka abantu bakagukunda ko ufite igikundiro ugatandukana n'ikibi n'igisa nacyo iyo mvuze ngo n'ikibi ntabwo mvuze kuvuga ibibi gusa ariko narabitangiye ukava muri drama siko bimeze ukazirandukamo urumva ubundi reka ntabwo ushaka kureba ariko ndashaka urebe mu maso reba uburanga ufite urebe ubwiza ufite ukuntu uri umubyeyi mwiza cyane turi kumwe tukajya tuza iwawe ugahostinga tukaza iwawe turi kumwe ariko tukahava ari ibintu biri positive gusa tukaganira ibintu byiza tukishima turi kumwe ufite experience y'ubuzima wanyuze muri buzima abana b'abakobwa batoya ukabigisha ukigisha ibintu bizima byubaka umuryango narabitangiye n'ukuri warabitangiye birashoboka ko ibindi byose wagenda ukabiruka bikakuvamo completely ikintu cya drama ukakirambika burundu yego nubikora I will support you nzagushyigikira urugendo uzagutangiye ruri positive nararutangiye n'ukuri ni iki wifuza rero ni inama ushaka kugira abantu cyangwa wundi uwe murongo ugiye gufata cyangwa wafashe urumva ngewe Imana yarambwiye ngo impaye agakiza komeza kubisubiramo ariko mbura ahantu mera ko urumva nta magambo yo kubwira Imana n'abantu bayo nari mfite rero mfata gahunda y'uko bano yanjye nzajya mbahamagara abakozi b'Imana bagasenga ubwo rero nagize n'amahirwe akomeye mfungura live nyine nkabona abakozi b'Imana batandukanye baraje akabera ibitangaza kandi hakagira n'abantu babohoka nanjye hari ukuntu nagiye mbohoka cyane rero kubera ko ndagira ngo Imana ize mu byanjye nyine imbohorera ibyanjye
namuze n'uriya mugabo twabyaranye. Hanyuma rero ibindi byose mbishyire ku ruhande ko ntacyo bimariye. wahisemo kubireka. Narabiretse. Ni amahoro y'umunyabyaha. Amahoro? Ni amahoro y'umunyabyaha. Urakoze cyane. Bivuze ngo abantu bose warabiretse batandukanye nabyo. Okay. Urakoze cyane kandi nanjye umunsi umwe uzaba urimo uri kuganiriza neza abantu uzampamagara nzaza kuri special kuri live yawe sibyo? Sawa urakoze. Na help urushaka n'indi help uzaba ukeneye cyangwa uri bufasha uzaba ukeneye tuzabuguha. Ariko ubu urugero rwiza abantu bose tuvuga ati muri ukuntu congress yabagaga ubu ngubu yarahindutse ni umuntu mwiza dore byari gukora kandi ibintu bibi bikivugirwa kuri pano yanjye.